Ngiye gukoresha karate nigiye kwa Korode. Nanjye ndakoresha izo nigiye kwa Nyabingi haba hepfo. Zamura izo kwa Karori. Nzamura nanjye iza kwa Yombo. Nta kindi mwansaba kitari incakwaha? Ikindi njya gusaba, usabwa kuza kunsura, kuza kunsuhuza Nyabingi kuri mama Victor. Kugusura? Winjizamo uwo muzimu wawe kugira ngo apfe, ni uko twajyana bunona nkawukubita. Aha, dore wa muvuna muheto ngo ni umupfumu. Ubundi urashaka iki? Urashaka undi muti? Ntabwo nshaka undi muti, nshaka ibintu byanjye. Ibyo wikora ni ibyo ipantaro. Ntabwo ari ibi ndi kuvuga, nshaka ibintu byanjye nagusigiye. Bateka umutwe ariko nzane ibikoresho noneho njye. Ndababona ndabaye, ariko kiriya gisirikare, mana yanjye, gisirikare cya cyenda shari, cya cyenda shari rwose, nibe nawe nyibe kanagereza abandi, ariko ntabwo ari bunyire. Ntabwo se ko kubera yavugaga, ndabyibuka. Ndabyibuka ndabyibuka pe, sinifataga nkamukurikiza. Ndabyibuka sha, yakabazi ndabona baje. Baje sha, baje. Ndabona ari umukobwa tuje sha, tuzi ni umuti umuti w'abakurambere kumeneka. Baje imiti, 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 imiti sha, imiti twaraze na ba sogokuru. Umva sha gafu, umva gafu, umva, umva sha. Kari akagabo mukaranshaka. Umva, usuzugura abakurusha. Ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi sha, ca bugufi. Baragutumye guhaha, baragutumye guhaha, ararebe wa muzungu urugiye kwikopesha. Okay, noneho ndabona ufite imikasi inyuma yawe ku mugongo. Noneho ikintu mushaka, ndashaka kugikukuraho nkaguha ubutunzi. Si ushaka gukira? Umaze iminsi ujya mu bandi bapfumu, ariko twebwe ntabwo turi abapfumu, turi ababyeyi. Hari ababyeyi bo noneho banjye babyara abakuru, sibyo? Baragutumye guhaha. Okay, ibyo bintu wambaye aha ngaha ntabwo babyemewe, bikure, murambike hano, birambike hano, birambike hano. Rambika aho ngaho n'aya mafaranga, yarambika hano ngaho. Ya nayo ufite, oya ngo uyakuramo mwaho ngo mufite. Rambika, rambika irayarimo. Okay, iwanyu ni hano hafi. Njyewe ugutuma ikintu utakizi, iyo mikasi irakubaho, nta mugabo uzashaka. Kandi njyewe najye kwigukora ugashaka umugabo w'umukire, ukagira inzu yawe, imodoka yawe. Sibyo? Okay, ugiye kunzanira injerekani y'ubuto, sibwo? Injerekani si wayibona? Wayibona injerekani y'ubuto? Ubu nona haguruka ugenda uyizana, ayirukanke, yizana injerekani y'ubuto. Irukanke, abakurambere bari kurakara. Abakurambere mwambare, mwambare muberwe, mwambare muberwe ababyeyi. Yego sha. Komeza uze sha, komeza uze, ndabona udasuzugura kabisa. Icyo kinini gitura inyuma, gituraho. Turaza kubakangira imitwe bakurambere. Oh, imitwe ya nama. Ujye uca bugufi. Iri ni ihembe ry'inzovu rivanze n'iry'inkura. Inkura urayizi? Iyo nkura njye narayitogosheje, igihanga cyayo kimanitse muri salo iwawe, sibyo? Ciro, ciro. Aha, sawa. Aci aka kantu uraza kugatambira saa 6 z'ijoro mu buriri. Wambaye ubusa buri nta n'ikariso irimo. Ntabwo ushaka imiti, wemerewe kunsubiza aha ngaha, nta kibazo. Abakennye ni benshi bashaka gukira, sibyo gakobwa gato? Kandi wigira ubwoba, aha ngaha uri ku babyeyi, sibyo? Wumvishe ukuntu bigenze? Uragatambira wambaye ubusa buri usabye kuzenguruka inzu y'iwanyu inshuro 6 wambaye ubusa buri, bya bintu bita gucuragura muri gakondo yacu. Gashyira mu mabere sha, gashyira mu mabere. Kure. Okay, subana na musaza wawe sha. Musaza wawe nawe ugenda umubwira ati: "Ngwino, ngwino, hariya hari umuganga akubonyeho ibintu bibi cyane." Natinda amasaha 24 agashira, araba ingurube y'ishyamba. Tutangiye kugurisha ku nkora boye. Aka gacupa ndagagurisha 2 2. Aka fande noneho yafatanye nawe yagiye kuyakarangisha ifiriti. Ntamuzi. Ubona haje ikindi. Umuti, umuntu ushaka umuti njyewe ndamuha, ndamuha rwose, umuti ndawumuha. Urakaza neza cyane. Wirukuramo inkweto aho ngaho, aho ugeze. Urenze aho ngaho wahita uba impyisi. Komeza uze, komeza uze, komeza uze, komeza uze. Pfukama, pfukama, pfukama. Puh, aho ngaho. Ewe, abantu nkamwe ndabafasha, muba mufite ibibazo ndabafasha. Vuga ikibazo cyawe cyane. Vuga ikibazo cyawe. Umugabo yantanye abana kandi mfite imitungo myinshi. Nanjye nta mugore mfite, nanjye nta mugore mfite. Umugore wanjye yarantaye, ariko impamvu yantaye nari naramuteje nyabingi zimuniga nijoro aryamye. Mubyeyi, nagira ngo umunyicire cyangwa umungarurire. Mwica? Yego. Kumwica? Waza tukamusasa. Ujya mwica. Kumwica katari neza. Ujya kumwica nibyo byamfasha. Kumwica? Reka mbaze ababyeyi. Yego. Bakunda gusaza, ntabwo bakunda kwica. Abakurambere barabyemeye. Yego, munyicire rwose, munyicire. Munyweze, munyweze aka kanya cyangwa ejo mu gitondo. Mwice noneho ngaho. Noneho ubu ngubu. Ndabikeneye. Umuntu wanjye ko mugize umuserebanya. Yego. Ejo nzamutegesha nuza. Mwice. Kimuyakanya uzi ko umuserebanya. Nibyo nari ngiye. Aha, hehe. Uwo nguwo ni vuba vuba, umukurambere yabyemeye. Mwice ararapfuye. Ariko hari akabazo kamwe njya kubaza abakurambere. Kambaze mubyeyi. Ntabwo ari we njya kukabaza, ni kukabaza ababyeyi bakuru. Yego, kambaze. Babyeyi, ese igitambo cyawe ari ikihe babyeyi? Barambwiye ngo zana inkoko y'ubururu. Yego, ndayishaka rwose mubyeyi. Inkoko y'ubururu wayibona? Ariko mwimukire. Wayibona? Ahubwo se nta kindi mwahindura ko iyo nkoko y'ubururu ntayibona mukansaba ibindi? Cyangwa ikambaza sogokuruza mbe ku babyeyi. Iyi mumbarize. Sogokuruza we! Yicaye hano, yicaye hano. Reka mbimubwire, reka mbimubwire, ubwo ntabwo ari kumwumva. Kuko ntarajya mu muryango. Yego, yego rwose sogokuruza. Arambwiye. Ubu se ugiye gupfura inshako zawe 6 zirambika hano. None se babyeyi, nta kindi mwansaba kitari inshakwaha? Ikindi njya kugusaba, usabwa kuza kunsura, kuza kunsuruza nyabingi kuri mu zisohora, mwinjizamo izo wacu, izindi zo ku ruhande nzisohora. Gusura ko binteye ubwoba, nta kindi wanyaka? Oya, nta kindi. Ubu ngubu sogokuruza arambwiye ati singiye gupfa. Ntarashaka. None se Naremisaidiya, eh? Ko mfite byinshi, mwaretse nkaba None ibyo byinshi ndikoreramo. Kugusura mwambabariye tukabihagarika, nkabaha ibindi bikenewe. Ah, ibindi uraza kunsura mu bundi bukubwiriye, ndabikubwirira mu rugo. Oh, murakoze babyeyi. Yego. Uretse gato, uretse gato, garuka, garuka, pfukama, pfukama. Hari ibindi sogokuruza ambwiye kugira ngo twebwe twizere abantu tukomeza kugushika, gusiga ikirero cyawe n'ako kantu wambaye mu mutwe. Ntumbwire ngo ni impano, ngo ni iki, n'ako kantu kari mu mutwe. Cyane byiza. Ngaka, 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 sogokuruza ngaka yakazanye, tuzatumushika ahantu yaducikira. Hey, utazatubeshya, twebwe nta muntu ugira ikintu. Ntabwo nababeshya. Ugomba kuza tukararana ku rutara rwanjye. Yego. Genda cyarara ku rutara. Yego. Ba sogokuruza bararagaho. Hamanitse umutwe w'inkura n'amahembe atandatu y'inzovu n'impyisi ku ruhande numishije. Uruhu n'isasira, ingona narayishe ndayibarura mbye. Uruhu nirwo n'isasira. None se mubyeyi, nzaza kugusura byari? Uwo muzimu wawe kugira ngo apfe ni uko twajyana munona nkawukubita pampara na pampa ukiteseke. Twagenda. Tugende. Yego. Nzinga. Uzinga tugenda. Okay, enda ntwaza, enda ntwaza, utumye n'icyo akazi kabasa ko kuruza, tugende. Noneho mubyeyi, zana ngo utwaze. Zana ngo utwaze, noneho tugende. Epfo wave wikora wikoraho, cyangwa reka nkwereke, sibyo? Urabona ugiye kugura abasogokuru n'ababyeyi. Yego. Reka uzaza ikintu igihe witeguye. Okay mubyeyi, nta kibazo. Nanjye niteguye. Nagutogoshereza amata twe turayatogosa. Oya, nako amaraso, nanibeshye amaraso. Akantu kawe si ugasize, nagushika aho uryamye nkahita nkusangaho, nkahita nkwicirayo. Cyangwa kohereza sogokuruza akabanza akakutwinga, agenda n'ipori 13. Hasigaye 6, izindi yarazidwinze. Abantu basigaye bagenda bafite amapfupfu bakagira ngo barabyibushye, kandi ari imbori za sogokuruza. Bayishaka ko Aka ni kejo azaza kuri iki, nzamukocora ewa. Aha urasega agahungu. Dore wa muvuna muheto ngo ni umupfumu, uyu munsi ntabwo ari bunyi. Umuvuna muheto ansigaranira ibintu, ntabwo uri bunyire sha, ni njye nawe. Ubwo bupfumu bwawe nyagupfumuka inda, ni njye nawe. Ngo iki? We, ubaha ababyeyi cyane. Gakorwa mu nda n'ikiroso, ni njye nawe, uyu munsi ndakwica. Uzajya abashaka ndakugira igiceri. Wumva, nsubiza ibyanjye gatakara muri wese. Usubize ibiti byawe cyane, ibiti byawe urako nta ndwara. Warabyibagiwe? Nta ndwara nakwibuka. Warabyibagiwe? Uretse gato cyane. Nakubita umuriro. Wibangure ku babyeyi bakugiriye akanyamasyo. Umva. We. Umva. Gakondo, umva, mbabarira. Banza undebe neza, uri kundeba neza? Ndakugira ubutubu. Iri jigo uri kuribona? Nabi. Ryazanywe n'igisirikare nahozemo. Ndafata igitsina cyawe gishyire mu gahanga kawe. Igiki? Uragumye kunyijyaho bamenya. Iki? Ndakwemeza. Igiki mu gitsina sha? Shaka gukomeza, uretse gato, ndabwanjye bigiye gukubita inkuba itagira byatsi. Gakubitwa n'agace kambaye ikariso ya giti cya nuru. Igihungu nakigira gute? Abahungu, babyeyi, nunabare. Umva, izo nyabingi zawe ni nziza, ndazikubita. Umva, cyumuva ibyo bintu. Ayo ni amazi nayo mvise ya sha nyakuzirikwa muri wese wowe uri kudutumura. Izi ni inkari za Ryangombe. Ryangombe, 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 nguzo ni inkari zande sha? Za Ryangombe. Inde Ryangombe? Ryangombe. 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 Are. Nyakuvuna umuheto ndaguhengetse. Uramenye. Izo nkari zawe za gegege ntabwo uzime ntaho kareka. Jyana mu mubabe, mu mubabe. Uzi. Zirakubabye, zirakubabye, ushobora kurara ubaye pararize. Reka mbanze mbaza sogokuruza sha. Umva, uzi ukuntu ambwiye? Umva. Urutoya kumurinzi. Ayo magambo mubwira zano, mubwira zano. Usohoka muri icyo gikuta karashaka kukubona. Sohoka yagupfa. Mubyeyi mwiyereka mukubita inkuba itagira amazi. Oya, umva, iyo minwa yawe ndayikozamo nyabingi z'iwanjye, naye mfite nyabingi sha, urumva nanakurapura so wewe umva. Umva, twubahane. Umva. Twubahane. Ngiye gukoresha karate nigiye kwa Korode. Nanjye ndakoresha izo nigiye kwa Nyabingi haba hepfo. Zamura izo kwa Karode. Nzamura nanjye iza kwa Yombeyo. Twagiye. Ubundi urashaka iki? Urashaka undi muti? Ntabwo nshaka undi muti, nshaka ibintu byanjye. Ibyo wikora n'ibyo wipana. Ntabwo ari ibi ndi kuvuga, nshaka ibintu byanjye nagusigiye. Awukubita uramunsi. Yesu we! Aha ndagufashe noneho, wumva n'inkoni kanyishyira hasi, hari umupfumu uvuga Yesu we. Ariko ubundi turafata, uretse gato, ubundi umuti naguhaye wawukoresheje gute? Wambwiye gupfura icyakwazinga 5, nagenda zipfura ndazisegura. Oh, ese ba Ndazisegura, noneho ndangije, urumva? Uretse. Icyo gihe na madamu yarambwiye ngo sanshaka sha. Uciriye mu nkono y'umuryango. Inkono yo ntabwo ari njye uyiciriye. Uretse gato, ni Nyabingi zonyine nabibona. Nawe mfite umudayimoni unkorera. Zakwaritsemo. Umva. Umva, urabona njye nakubwiye gufata icyakwa 82, noneho urambwiye ngo wafashe 5. Urumva bihure n'umuti wanjye? Ahubwo wowe mbwira undi muti original. Uzi ikintu nshaka noneho? Ndaguhenda. Umva, mfite mabuja mu gipangu, urumva? Mabuja afite ibibuno bibiri, sibyo? Nshaka ko umuroga akangabanyirizaho dutoya, urabyumva gute? Ndamukurugera. Noneho rero urumva? Yego sha. Nshaka akazanama. Baraguhikisha. Kama nyine. Mwe ibyo ni toto, ibyo ni toto. Sibyo, reka noneho akira kano kantu, sibyo? Uretse gato mbanze nkatongere. We. Akira, akira. Azamase. Azawe n'ibya mirenge. Nzabigenza gute? Akira noneho umuti ukuntu ukoreshwa: uramara amezi 6 udaca muri iyi nzira. Amezi 6 udaca muri iyi nzira. Amezi. Uciye muri iyi nzira umuti utari wakora, uhita upfa. Noneho mabuja nama mbaye nkubwira nzatazana ibihumbi ibyo. Bingahe? Ibyo ndi kukwereka, mabuja azampa. Azaguha. Sawa sha. Azaguha. Urumva none wa gicucu nako wamupfumuwe mwiza. Yirukanka, yirukanka. Uramutse umuhuriye nazagaruka. Yego. Nahita nkugorosa, sinzi. Ese waranavunitse kuri n'inkoni? Oya, ntago ari ukuvunika, aka ni agaki? Aka ni agaki? Aka ni akanyabingi gato. Kavura umuheto n'ipinya. Epfenya. Eh. Yego, taha, taha. Eh. Taha. Ubwo rero nimba unuhuye Ababyeyi batangiye kurakara, barakugira umusore w'abagabo. Babwira ngo samahani kabisa. Babyumvise umugeni. Sawa mzee, sawa sha. Bye. Bye. Ariko kandi urabizi ko njyewe ndi umuntu w'umugabo, sibyo? Sawa sha, ngiye gukora ka kantu ngo twicwe kuri mabuja, sawa. Muri bizinesi ntihabura ibintu bishaka gushyira hasi. Karitasi sha, mutuye. Inshuro zigera muri 2, inshuro ya gatatu ariko hazaca rimwe nsigarane irindi. Imaka yabo igicucu rwanyu Yesu maheru ndagushimiye. Ngo yize ute? Ndakuvuye. Kavura inkweto. Nanjye ngiye kukuvura, ngiye kukuvura ubwo butekamiko, ngiye gukubitamo inkoni. Baranziritse.